hanyuma se urukingo rwo ruzatangira gukoreshwa ryari? Urukingo ruzatangira gukoreshwa igihe ruzaba rumaze kuboneka. Ni ukuvuga ngo niba ruzaboneka mu kwezi gutaha, ntabwo bizasaba ngo OMS ivuge ngo reka dutegereze ngo itorero ribanze rizamurwe. Oya, igihe ruzaba rumaze kuboneka muri uko kwezi ruzatangira gukoreshwa. Reka nongere mbaye ikaze inshuti bakunzi ba channel yacu Rugero TV, nongera kandi kubifuriza kugira ibihe byiza. Ndabizi neza ko bamwe muri mwe tumaze kuba inshuti n'ibiganiro bitambuka hano, abandi wenda bashobora kuba ari ubwa mbere. Niba ari ubwa mbere kwa subscribe, iyi ni channel ibagezaho ibiganiro by'iyobokamana, ibiganiro byigisha ndetse n'amakuru atandukanye abavugwa mu Kristo ndetse n'ibijyanye n'ivugabutumwa. Uyu munsi rero mu gice kimwe mu bigize ibiganiro dukora harimo ikiyobokamana, tugiye kugaruka dukomezanya na Evangeliste Namvutsa Parfait, aho ushize yatubwiye ibijyanye n'ingofero ya Papa n'umubare 366 n'ibintu abantu benshi bakunda kwibazaho, ndetse ndizera ko benshi mwabonye ibisubizo by'ibyo mwibazaga. Reka dukomeze tumuha umwanya akomereza aho twari tugeze, afite uburyo yabiteguyemo, akomeje agende aduhugura cyangwa se atuyobora ajyanishije n'ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe. Murakoze cyane, ndabashimiye kuba mwongeye kutwakira muri studio z'Urugero TV, kandi nongeye gushima Imana kuko impaye aka kanya kugira ngo twongere kandi guhugurana ku ijambo ry'Imana. Dukomeza gushimira abakomeje kudukurikira, ndetse twizera neza tudashidikanya ko izi nyigisho zikomeje kubafasha. Imana rero ibaho umugisha kubwo gukomeza kubana natwe. Nk'uko mwarimu bivuze, duheruka tuganira ku bijyanye n'ibintu byinshi byagiye bivugwa ku birebana na Papa, kuvuga umuyobozi wa Kiliziya Gatolika, aho benshi bagiye bakunda kuvuga ko ahishura umubare 666 cyangwa se ahishura Antikristo. Ariko nk'uko twabibonye twanzura icyigisho cy'ubushize, twanzuye yuko nta bihamya bifatika muri Bibiliya ijambo ry'Imana bihamya ko Papa yaba ari we Antikristo cyangwa se yaba ari we werekana cya kimenyetso cy'inyamaswa aricyo 666. Uyu munsi rero n'ubundi turakomeza muri uwo mujyo kuri iyo ngingo ya 666, kandi ribuka ko twari twanabivuzeho dusoza, tukaba tugiye kuganira ku cyorezo kimaze iminsi cyoreka imbaga y'abantu benshi, aho abantu benshi bakomeje kwandura, abandi bakomeje gupfa, cyane cyane mu bihugu by'i Burayi, ariko kandi naho iwacu muri Afurika kitaharetse. Icyo cyorezo rero nta kindi ni icyorezo cya coronavirus, kandi dukomeza kubibutsa nyabuneka kurushirizaho gukaza ingamba, kwirinda dukaraba n'amazi meza n'isabuni, amazi adashoboye kuboneka ukifashisha ka hand sanitizer, kugira ngo turushirizeho kurwanya iki cyorezo twambara neza agapfukamunwa. Rero reka dutangire dusenga Imana kugira ngo Imana idushoboze muri iyi nyigisho tugiye kuganira, kandi ntabwo ndi bubarambire. Reka dusenga Imana. Data wo mu ijuru, Imana yuzuye urukundo n'imbabazi, turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza wongeye kuduha kugira ngo tuganire n'abadukurikiye ijambo ryawe. Ni wowe ubwenge, kandi ijambo ryawe riduhaye kugira ngo Umwuka Wera uri muri twe arushirizeho kudusobanurira, arushirizeho kutumenyesha byinshi wavuze mu ijambo ryawe ariryo Bibiliya. Ubane natwe rero kuva dutangiye inyigisho, ndetse uduhe ihishurirwa kugira ngo turushirizeho kumenya byinshi, ndetse turagushimira nitugana ku musozo tumaze kunguka ibitari bike. Uha umugisha uri kudukurikira, kandi ukomeze kuduha imbaraga muri uyu murimo wawe. Turagushimiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Reka nangire nihuse nk'uko nari maze kubivuga, ntabwo turi bubarambire.
dutangire tuvuga ibintu byinshi bikomeje kuvugwa kuri iki cyorezo cya coronavirus. Ngira ngo namwe mudukurikiye mugenda musoma amakuru atandukanye, turavuga ibivugwa kuri iki cyorezo, ariko kandi nkuko nagiye mbivuga, ntabwo inyigisho zacu zihagaze ku itorero runaka, ntabwo zihagaze ku idini runaka, nta nubwo zihagaze kuri pasitori runaka, ahubwo inyigisho zacu zihagaze ku kuri kw'ijambo ry'Imana. Reka rero duhere ku bivugwa, hanyuma tuze gusoreza ku cyo Bibiliya ivuga ku bijyanye n'icyorezo. Ni ibiki bivugwa kuri iki cyorezo cya COVID-19? Iki cyorezo cya COVID-19 cyagiye kivugwaho byinshi, kugeza n'ubu haracyavugwa byinshi. Bamwe bavuga ko iki cyorezo cya COVID-19 cyatangiye kuvugwa mbere y'uko kigera cyangwa se gikwirakwira mu isi gihereye mu Bushinwa. Abandi bavuga ko hari ibitabo byagiye byandikwa, ibitabo by'abahanga byagiye byandikwa, bakavuga yuko muri ibyo bitabo hari abagiye bandika ibyo bitabo bari barashoboye kuvuga mbere y'igihe ko hari icyorezo kigomba kuzatera mu mwaka wa 2020 kikica benshi kandi kigakwirakwira hirya no hino ku isi, kandi kigakwirakwira mu buryo bworoshye. Abandi bahanga cyangwa se reka mbite yego n'abahanga bagenda bavuga byinshi, ariko kandi iki cyorezo cya COVID-19 hariho n'andi makuru akomeje gukwirakwira hirya no hino ku isi. Bamwe bakavuga ngo byaba ari ibibazo bya politiki byihishe inyuma y'iki cyorezo cya COVID-19. Bamwe bakavuga bati impamvu y'iki cyorezo ifite aho ihurira na gahunda nshya isi igiye kwinjiramo yo gukoresha, sinzi uko ndibubyite mu Kinyarwanda, ariko yo gukoresha ibyo bita 5G, sinzi uko ndibukoresha, ariko izi imbaraga za murandasi za 5G, kuko isi yari imaze igihe ikoresha 4G, tugiye kwinjira muri izo mbaraga za murandasi za 5G. Abandi bakavuga yuko iki cyorezo gifitanye isano n'iyo 5G igiye gutangira gukoreshwa mu isi. Abandi bakabihuza n'ubukungu, aho bagaragaza ko iki cyorezo kuko cyatangiriye mu Bushinwa, ariko magingo aya turiho tuvuga tubona ko iki cyorezo kitakibasiye cyane Ubushinwa. Imibare iragaragaza ko mu Bushinwa gisa nkaho cyatuje, bagitsinze, ariko wareba muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ugasanga kiri gukomeza kwibasira benshi, kiri gukomeza kwica benshi, hamwe no mu Burayi bakavuga ko iki cyorezo gifitanye isano n'ubukungu bw'ibihugu bikomeye, cyane cyane ari bras de fer hagati y'Ubushinwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri uwo mujyo n'ubundi bijyanye n'ubukungu, ni naho tubona umugabo witwa Kanye West. Uyu nguyu ni umuhanzi ukomeye w'indirimbo izo twita ngo ni indirimbo z'isi. Yavuze amagambo akomeye ari nayo ngiye kugarukaho, hanyuma tuyahuze n'ijambo ry'Imana. Ariko kandi mu minsi yashize, mbere y'uko Donald Trump na Biden bajya guhangana mu matora, nawe byari byavuzwe ko ashobora kwinjira no muri politiki. Uyu mugabo rero w'icyamamare ku isi, abantu bazi cyane, yaheruka nawe gutangaza amagambo avuga yuko iki cyorezo cya COVID-19 hari izindi gahunda zishobora kuba zihishe inyuma, aho yatangaje ko urukingo rugomba kuzaboneka rwa COVID-19 ruzaba ari intangiriro yo guterwa cya kimenyetso 666, aho yavuze ko abantu bazemera guterwa uru rukingo bazaba bemeye kwakira cyangwa se guhabwa cya kimenyetso cy'inyamaswa 666. Akavuga ko rero iki cyorezo cya COVID-19 ari umugambi Satani yihishe, ari umugambi Satani yihishe inyuma, aho agomba gutangira ya gahunda dusoma muri Bibiliya, cyane cyane mu gitabo cy'Ibyahishuwe,
aho abazemera kwakira urwo rukingo mu yandi magambo bazaba bemeye gutangira gutegekwa kwinjira mu bwami bwa Satani, bagatangira gukoresha cya kimenyetso cya 366 we agereranya n'urwo rukingo rwa COVID-19. Aya magambo rero dukomeje kuyumva aho abantu benshi bategereje urukingo. OMS ikomeje gutangaza ko hari inkingo nyinshi ziri kugeragezwa ndetse zigeze mu cyiciro cya nyuma. Kanye West rero akavuga yuko urukingo ruzaboneka hari ikizaba cyihishe inyuma, azaba yihishe umugambi wa Satani, kandi ko bazemera guterwa urukingo bazaba bemeye gushyirwaho cya kimenyetso 366. Ese koko ibi bintu bivugwa, ngira ngo nawe warabyumvise, ese byaba ari byo? None se n'iki ijambo ry'Imana ribivugaho? Iyo dusomye mu ijambo ry'Imana dusanga ibiri ukubiri n'ibi ngibi dukomeza kumva bivugwa ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19. Harinjira mu ijambo ry'Imana, ndagira ngo nongere mumenyeshe yuko hari abandi bavuga yuko iki cyorezo cya COVID-19 ari ugusohora k'ubuhanuzi dusoma mu byahishuwe igice cya 6 ku murongo wa 7 n'umurongo wa 8, aho batubwira amakuru y'ikimenyetso cyafunguwe cyangwa se cyabumbuwe, hanyuma hakagaragara ifarashi y'ikijuju yaje mu isi igateza indwara z'ibyorezo. Reka tuhasome mu byahishuwe igice cya 6 ku murongo wa 7 n'umurongo wa 8. Reka tuhasome kuko inyigisho zacu zihagaze ku ijambo ry'Imana. Haravuga ngo umwana w'intama avanaho ikimenyetso cya 4, maze numva ikinyabuzima cya 4 kigira kiti ngwino. Umurongo wa 8 haravuga ngo ngire ntya mbona ifarasi y'ikijuju, uwihetse akitwa Rupfu, kandi yari akurikiwe n'uwitwa Kuzimu. Bahabwa ubushobozi kuri 1/4 cy'abatuye isi, kugira ngo babikishe inkota n'inzara n'indwara z'ibyorezo n'inyamaswa z'inkazi. Ahangaha batubwira ifarashi y'ikijuju n'ibimenyetso byagiye bibumburwa mu byahishuwe muri igice cya 6. Rero muri ibyo bimenyetso harimo ikindi kimenyetso cya 4 cyafunguwe, hakagaragara ifarashi y'ikijuju, kandi ifarashi y'ikijuju nk'uko tubisomye yateje urupfu, iteza inzara, iteza n'ibyorezo. Kubera iri jambo icyorezo rivugwa hano, abantu bakomeje gufata iyi mirongo bakayihuza n'iki cyorezo cya COVID-19. Ariko se koko nibyo kuko nari maze kubivuga? Ese koko iki cyorezo cya COVID-19 hari aho cyaba gifitanye isano n'umubare 366? Hari aho cyaba gifitanye isano n'imikorere ya Antikristo? Navuze yuko ntari butinde, ariko iyo dusomye ijambo ry'Imana nta hantu na hamwe tubona ko Imana yigeze ihanura iby'iki cyorezo cya COVID-19. Kandi ijambo ry'Imana uhereye no mu gitabo cyo Kuva, igihe Imana yakuraga Abisirayeli mu Misiri, tubona ko Imana yakoze ibitangaza byinshi. Muri ibyo bitangaza, bya bitangaza 10, muri ibyo bitangaza bya bimenyetso, ibitangaza 10 yakoze kugira ngo Abisirayeli bave mu Misiri, harimo n'indwara z'ibyorezo. Tubona ko Imana yibasiye Misiri mu buryo butandukanye, ndetse iteza n'indwara z'ibyorezo, na nyuma yaho tubona ibyorezo bikomeza gutera mu isi. Bibiliya ivuga ibyorezo akenshi. Iyo Bibiliya ivuze icyorezo akenshi bivuze urubanza, ibivuze n'uburakari bw'Imana, ni igihano cy'Imana kiba kije ku bantu kubera yuko batumviye. Rero ni ibisanzwe kuba ntabwo dushobora kumva ngo icyorezo cya COVID-19 ngo twumve ko byacitse, twumve ko ari ibintu bidasanzwe, ahubwo no mu ijambo ry'Imana tugenda tubona ibyorezo byagiye bibaho kandi bikarangira. Iyo abantu b'Imana bateraga umugongo Imana ntibayumvire, cyane cyane ubwoko bw'Abisirayeli ntibakurikiza amategeko y'Imana, kuko ariyo bagenderagaho mu gihe cy'isezerano rya kera, Imana yabatezaga ibibazo bitandukanye,
muri ibyo bibazo bitandukanye, hakaba hari n'igihe yabatezaga ibyorezo. Ariko iyo bahindukiraga Imana bagasenga bakihana, Imana yarabumvaga ikabakiza izo ndwara z'ibyorezo. Nicyo kimwe n'uyu munsi, ntabwo ndi buhakane yuko izi ndwara z'ibyorezo zihari. Ntabwo ari icyorezo cya COVID-19 gihari gusa, dufite n'icyorezo cya sida. Ese kubera iki abantu bitaye cyane ku cyorezo cya COVID-19 bakirengagiza ko icyorezo cya sida nacyo gikomeje kwica abantu benshi? Ese kubera iki abantu bahanze amaso cyane icyorezo cya COVID-19 bakirengagiza ko malariya cyane cyane muri Afurika nayo ikomeje kwica abantu benshi? Iyo urebye ibitangazamakuru uburyo bivuga iki cyorezo cya COVID-19, ubona ko bitandukanye cyane n'uburyo ibitangazamakuru byavuze icyorezo cya Ebola. Ubona rero mu by'ukuri, ntabwo ndi bushake kubyinjiramo cyane, ariko icyo nshaka kuvuga aha mu by'ukuri ku giti cyanjye, uramutse umbwiye ngo hagati y'icyorezo cya COVID-19 n'ibindi byorezo bigihari uyu munsi muri iki kinyejana turimo, ukambwira uti bigereranye ni kiye gikomeye, njye nakubwira ko igikomeye kitari icyorezo cya COVID-19, ahubwo nakubwira ko ari icyorezo cya Ebola. Iyo urebye uburyo icyorezo cya Ebola gifata, bijya gusa n'uburyo icyorezo cya COVID-19 gifata, ko binyura mu matembabuzi, ariko kandi wakwitegereza uburyo ibyorezo byombi byica, ubona ko gifite ubukana ari icyorezo cya Ebola. Ese ni ukubera iki? Ni ukubera iki abantu bahanze amaso cyane icyorezo cya COVID-19 bakirengagiza icyo cyorezo cya Ebola? Kuko kiracyahari. Ejo bundi baheruka gutangaza ko muri Congo cyongeye kandi kugaragara. Ni ukubera iki? Ibyo ari byo byose hari izindi mpamvu zibyihishe inyuma, wenda zaba iza politike cyangwa iz'ubukungu, birashoboka. Nta bihamya dufite, ariko mu by'ukuri mu ijambo ry'Imana nta hantu na hamwe dusoma icyorezo cya COVID-19 nk'ubuhanuzi bwari bwarahanuwe bwasohoye. Nta na hamwe tubisoma, ahubwo icyo tubona muri Bibiliya, tubona ko Imana yagiye iteza ibyorezo ubwoko bwayo, cyane cyane Abisirayeli, ikabateza ibyorezo bitandukanye. Ariko iyo Abisirayeli bahindukiraga Imana yashoboraga kubakiza ibyo byorezo. Navugaga yuko rero turi mu isi, kandi iyi si turimo, ibihe tugezemo, mu by'ukuri navuga ko dukomeje kubabaza Imana. Uyu munsi turabona ko abantu benshi bakomeje kwijandika mu bintu bijyanye n'ingeso mbi. Dufite abantu benshi bakomeje kwijandika mu butinganyi. Dufite abantu benshi bakomeje gutuka Imana, gutukisha Imana mu bikorwa bijyanye mu bikorwa bya Satani. Abantu benshi bakomeje kwiyorobeka. Ntabwo ari uguca imanza, ariko dufite abantu benshi bitwa ko bakorera Imana, nyamara ari ibirura byigize intama bikorera mu matorero. Mu bapastori barahari bihishe bigize abapastori, nyamara ari abakozi ba Satani. Uyu munsi ubusambanyi mu isi bukomeje kwiyongera. Umuntu arasambana n'imbwa, umuntu arasambana n'inyamaswa, bigeze aho yumva yaryamana n'igikoko, cyangwa se yumva yaryamana n'uwo bahuje igitsina. Ibisindisha, abantu bakomeje kwijandika mu bisindisha, abantu bakomeje kwijandika mu biyobyabwenge. Urukundo rw'abantu rwarakonje. Mu by'ukuri situation isi irimo, imibereho mu buryo bw'iyobokamana, mu buryo bw'umwuka, iyo urebye uburyo abantu bakomeje kurakaza Imana, nta kabuza yuko natwe dushobora kubigereranya nuko Imana yabigenzaga, yahanaga ubwoko bwayo bw'Abisirayeli kubera ibyaha n'ibicumuro byabo. Naza rero nkabihuza na situation turimo uyu munsi y'icyorezo cya COVID-19, nkavuga yuko kuba iki cyorezo gikomeje koreka imbaga, kuba iki cyorezo gikomeje kwandura mu buryo budasanzwe, kigakomeza no kwica abantu benshi, n'uwavuga yuko ari igihano cy'Imana. Nubwo Imana n'urukundo, ariko igihe cyose tuyibabaje, igihe cyose tuyiteye umugongo, igira reaction, kuko ni nk'umubyeyi, igomba kugira iyo reaction, kuko yaravuze ngo nta muntu n'umwe izigera yemerera ko atwara icyubahiro cyayo. Iyi si niyo yayiremye,
kandi igihe cyose dukomeje kwijandika mu byaha, twese turabizi iyo ukoze icyaha iteka ryose ugomba no kwemera ingaruka z'icyo cyaha. Niba ukoze ubusambanyi ugomba kwemera ingaruka z'icyo cyaha cyo gusambana. Ushobora gukuramo ingaruka z'uburwayi, ushobora kwandura sida cyangwa se kwandura izindi ndwara zifata mu myanya myibarukiro ndangagitsina. Ni ukuvuga ngo icyaha cyose wakora ugomba kwemera n'ingaruka zacyo. Uko niko bimeze guhera mu itangiriro, igihe Adamu na Eva bacumuraga bagombaga kwemera kandi bemeye kwakira ingaruka z'icyaha bari bakoze. Rero reka twemere iki cyorezo cya COVID-19 nicyo kimwe n'ibindi byorezo byose dusoma mu ijambo ry'Imana. Nabahaye urugero ibyorezo cyangwa se ibyago 10 Imana yateje abanyamisiri igihe Imana yakuraga Abisirayeli muri Misiri ibatwaye mu gihugu cya Kanani. Ibyo byago 10, muri ibyo byago 10 harimo n'ibyorezo Imana yateje abanyamisiri. Ibyorezo rero tubibona muri Bibiliya nk'igihano cy'Imana kugira ngo cyebure ubwoko bwayo bongere kandi bayigarukire. Uyu munsi rero n'iki cyorezo cya COVID-19 reka tucyakire nk'igihano cy'Imana kugira ngo idukebure, tumenye ko twayiteye umugongo, tuve muri ubwo butinganyi, tuve muri ubwo busambanyi, tuve muri ibyo bisindisha, tuve muri ibyo biyobyabwenge, tuve muri izo ngeso mbi, twongere kandi twimike Imana mu mibereho yacu. Yaba ari abakristo mu matorero hirya no hino dukomeje kumva imvururu, ibintu bitari bisanzwe, yaba ari abizera b'abatarizera, twese reka twongere tugarukire Imana, imitima yacu yongere kandi tuyerekeze ku Mana kugira ngo Imana yongere kandi itugirire neza. Nibwo n'aya masengesho yacu dusenga twese, ndabizi cyane cyane abakristo turiho turasenga ngo Imana itange umuti kuri iki kibazo cy'icyorezo cya COVID-19. Nibwo ayo masengesho dusenga Imana izashobora kuyumva. Ndiyo soza rero ndagira ngo nkubwire yuko iki cyorezo cya COVID-19 yewe n'urukingo rwa COVID-19 nta hantu na hamwe byigeze bihanurwa mu ijambo ry'Imana. Uti kubera iki? Ndiho dagana ku musozo. Impamvu ni iyi: Bibiliya iyo ivuze ibijyanye na nuriya mubare 336 ivuga ko ari ikimenyetso, ni ikimenyetso cya ya nyamaswa, nk'uko twagiye tubigarukaho cyane. Ntabwo ivuga ko ari urukingo. Nusoma mu Byahishuwe 13 uzabona ko ijambo ry'Imana rivuga ko 336 kizaba ari ikimenyetso. Ntabwo Bibiliya ivuga ngo 336 izaba, uwo mubare uzaba ari urukingo. Icyo ni kimwe. Ikindi, iki kimenyetso Bibiliya itubwira mu Byahishuwe 13 igice cya 13 kizashyirwa mu gahanga cyangwa se mu kiganza cy'iburyo, mu gahanga cyangwa se mu kiganza cy'iburyo. Kandi tuzi ko urukingo ibyo ari byo byose ntabwo tuzi uko ruzaba rumeze, ariko inkingo baduteye kuva turi abana tuzi ko inkingo zijya hehe? Zijya mu maraso. Ntabwo rero uru rukingo rwa COVID-19 twavuga ngo ni 336 kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko icyo kimenyetso 336 kizashyirwa mu gahanga cyangwa se mu kiganza cy'iburyo, mu gihe urukingo dutegereje, isi yose itegereje, ruzaterwa rukajya mu maraso. Ikindi ni umwanzuro, ikindi dushingiraho tuvuga ko uru rukingo rwa COVID-19 atari ikimenyetso cya 336 cya ya nyamaswa, nuko gushyirwaho icyo kimenyetso bizaba ari amahitamo y'umuntu. Iki nacyo tucyumve neza. Kugira ngo umuntu ashyirweho icyo kimenyetso azaba ari amahitamo ye. Azavuga ati ngewe nemeye gukurikira ikinyamaswa, ari iyo ntumwa ya Satani, ari we Antikristo. Avuga ati ndabyemeye, mushyireho ikimenyetso kugira ngo nshobore kwihahira, kugira ngo nshobore kwiberaho neza. Undi ashobora kuzavuga ati ngewe ntabwo nemeye ko mushyiraho iki kimenyetso, nemeye Kristo. Ibyo bizaba ari mu gihe cy'amakuba akomeye. Ariko uzahakana gushyirwaho icyo kimenyetso, twabonye ko uwazicwa
utazicwa azamererwa nabi cyane, kuko isi izaba itegekwa na Satani. Rero ikimenyetso, gushyirwaho ikimenyetso bizaba ari amahitamo. Mu gihe urukingo dutegereje kugira ngo duterwe urukingo ntabwo bizaba ari amahitamo. Uti kubera iki? Umuntu agomba kuzemera guterwa urwo rukingo kugira ngo akize amagara ye. Niko bimeze. Nitumara kumenya ko urukingo rwabonetse, ibihugu byose bizurukankira kuri OMS kugira ngo OMS ibashe kubashyikiriza izo nkingo, birimo n'u Rwanda. Igihe u Rwanda tuzaba tugize amahirwe yo kubona urwo rukingo mu gihugu cyacu, ubwo ni ukuvuga ngo inzego z'ubuzima bafatanyije na Minisiteri y'Ubuzima nabo bazakora za gahunda zitandukanye kugira ngo bageze urwo rukingo mu baturage. Maze urwo rukingo nirumara kugera mu baturage hirya no hino, yaba uwanduye yaba utaranduye, ni ukuvuga ngo nta mahitamo tuzaba dufite. Tugomba twese kwihutira kwakira urwo rukingo kugira ngo twirinde kuba iki cyorezo cya COVID-19 cyakongera kutugiraho ingaruka. Urabyumva rero, ikimenyetso cya 366 umuntu azakemera kuko yabihisemo, bizaba ari amahitamo. Mu gihe urukingo dutegereje ntabwo ari amahitamo. Urumva ko hari itandukaniro hagati y'uru rukingo rwa COVID-19 n'ikimenyetso 366. Icyanyuma nagiye nkunda gushimangira cyane, nagiye nkunda kugarukaho cyane, nuko iki kimenyetso 366 cya ya nyamaswa ari Antikristo, iki kimenyetso kizatangira gukoreshwa mu gihe cy'amakuba akomeye. Kizatangira gukoreshwa mu gihe cy'amakuba akomeye, kandi twabonye ko igihe cy'amakuba akomeye kidashobora gutangira mu gihe itorero rya Kristo rikiri mu isi. Hanyuma se urukingo rwo ruzatangira gukoreshwa ryari? Urukingo ruzatangira gukoreshwa igihe ruzaba rumaze kuboneka. Ni ukuvuga ngo niba ruzaboneka mu kwezi gutaha, ntabwo bizasaba ngo OMS ivuge ngo reka dutegereze ngo itorero ribanze rizamurwe. Oya, igihe ruzaba rumaze kuboneka muri uko kwezi ruzatangira gukoreshwa. Nirumara kwemezwa ruzahita rutangira gukoreshwa. Urumva rero ko hari itandukaniro rinini hagati y'uru rukingo dutegereje rwa COVID-19 hamwe n'ikimenyetso 366. Nakubwiye ko icya mbere itandukaniro, nakubwiye ko Bibiliya itubwira ikimenyetso ntitubwira urukingo. Abantu be gutekereza rero ko urukingo dutegereje ari 366 ari cya kimenyetso. Oya, Bibiliya ntabwo itubwira ko ruzaba ari urukingo, ahubwo itubwira ko hari ikimenyetso. Ikindi nakubwiye ko ikimenyetso 366 kizashyirwa mu gahanga cyangwa se mu kiganza cy'iburyo, mu gihe urukingo tubizi neza ko ruterwa mu maraso. Ikindi kandi nakubwiye ko kugira ngo umuntu yakire cyangwa ashyirweho iki kimenyetso cya 366 nuko azaba ari amahitamo ye. Mu gihe urukingo rwa COVID-19 cyangwa se urukingo rw'icyorezo icyo ari cyo cyose, kugira ngo umuntu arwakire ntabwo biba ari amahitamo, ahubwo niba navuga ngo biba ari ngombwa, sinzi uko biba ari ngombwa ko wakira urwo rukingo kugira ngo ukize amagara yawe. Ntabwo ushobora kwifata ngo uvuge ngo njye ntabwo nshaka uru rukingo, uzi neza ko hari ibihumbi n'ibihumbi by'abantu barimo bapfa bicwa n'iki cyorezo. Kugira ngo ukize amagara yawe ugomba kwemera. Ni ukuvuga ngo ikimenyetso bizaba ari amahitamo, mu gihe urukingo ntabwo ari amahitamo. Twese tugomba kwakira uru rukingo kugira ngo dukize amagara yacu. Ikindi cya nyuma nakubwiye ko iki kimenyetso kizatangira gukoreshwa mu gihe cy'amakuba akomeye, mu gihe urukingo rwo igihe icyo ari cyo cyose urukingo rwaboneka, OMS ikarwemeza, rugomba guhita rutangira gukoreshwa. Urabyumva rero ko uru rukingo rwa COVID-19 ntabwo ari ikimenyetso 666 kuko abantu benshi barimo n'uyu Kanye West bagiye bakomeza kubivuga. Turagushimiye rero kuko wabanye natwe mu nyigisho y'uyu munsi. Reka twizere neza ko umwuka w'Imana ari bukomeze uguhishurira no kugusobanurira byinshi. Imana iguhe umugisha.